Papa Joy. Gusa umuhungu yabyutse. Data. Telefone yanjye neza ma. Telefone yanjye iri. Sha, igitotsi kiraga. Kakiryoshye kabisa. That's Tipe bayimazemo wana. Mutipe naranka rero. Ariko se Kigongo kajya kureba umutipe niba ari hanze. Mutipe jya yamba ariko ntabwo ajya mbandagare mana nyagasani sha. Ibi byenda se ndabirangiza ma. Ubu nshatse nagisha. Ubu se mama uyu munsi umuntu arakora iki? Umuntu ararya iki uyu munsi ahubwo wa? Mbandaga! Abagabo baragwira pe. Niyo mpamvu akazi yakabuze wallahi. Reka mwihorere nyine nawe ubwo araza guteka. Yaba ngo mundebe gufura kandi uriya mutipe twabyumvikanye ko tugomba kuzana umukozi hano akajya adufurira shama yaragenda. Hahiye koko. Ma tugomba kuzana mana abakozi. Ugize ngo ugize ngo Rupacha we. Rupa. Wabyutse nawe. Wakina ahubwo ndakabyutse ndakabura ka kandi naraje wagashyize. Cyacya navugishije nimugoroba bimeze bite? Ndaje ahubwo mubwire. Yampaye nka rwose zitwatamye kwa saa kinyereye. Ese niyo uvuze mwana. Yego mare wakintu. Iki gitondo ariko arazindutse. Nakubwiye ko ndi muzima mana nasinze mana. One, four. Ibintu byose kabisa rwose ndabona bigize vizuri. Mana. Rero Hasigaye turiya dushuka ariko. Natwiyongoze n'ubundi udufure n'ubundi. mana mana Asemani kuri abakozi banegeze ibure. Ariko mani ibifashe. ni neza waki. None se mana ni neza se. Byatana. Numva ko utarabyuka wapfuye. Barizagije. Yego. Byatana. Yibarere. Uzi ko mani. Ako mani. Icyuma Musanze bye mana uziko nta kintu utavanze. Kudakubitaho nako yahageze mani. Agacupa se nana akuranyica agacupa narasize mana. Waragasize ngo bakamuha. Wakinderezi yuko nakabyukiraho mani neza. Igize taki mana urabyumva. Y'amacupa yose mpita nyijyana mana najyana n'umugore mana. Ntakundi nyine. Nyine arampamagaye mu gitondo ndamubwira ati mana bro urabizi. Reka nyimujyane amacupa arambwiye ngo agiye kurangura. Ngenda kiyongoza kariya gacupa nyine wa kintu. Yego. Gusa ahubwo rero hari akantu nyine nshaka guteretaho ku byerekeranye na rwa rwana nyine rwamugaye nimugoroba. Bya serious? Kamari. None se wa kintu. None se mu gihe icyo cyana se byaba bimeze bite mana? Mani cyana nyine. Cyakubwiye se ngo ujye gukira iwabo mana? Wapi mani? None se ntabwo icyo ushaka unsaba. Nyine mwana reka mbanze nkubwire. Ambo uhora nshaka gusaba serivisi ko kishaka kuza kumusura hano mu rugo. Kijya kuza hano se? Hano Ujya kukinyesabura se? ndumva byahora. Ariko nyine nta kintu nabi. Ngira ngo nkubwire. ugize ngo Ngeze none urabona iri zuba wajya he mana? Reba mana ubyutse binatinye. Uko rimeze wa kintu. Urabona najya he, man? Nyine man, man. Okay, basi reka nkwereke, reka ngo ukarage noneho nkwereke, sibyo? Si cyane ushaka kwikoma? Cyane mwana. Si vuba, hari ibintu ukeneye se? Mwana wawe ugore. Umva se nkubwire, si uhita ukizana icyumba, si nyine ngiye kwigira, man, ngiye gufata akamashini mpite nigira, man, muri salon. Fata n'utuntu twanyu ujyaneho, hari icyana kikubwiramo. Byari sawa nyine mwana. Ukibye ko uba muri ghetto wenyine? Eh. Ahantu mwajya mureka kubeshya, man, ntabwo mbana nawe se, man? Nyine man, ngo nyine man, wirakarira, urumva? Gusa urumva kidusanze muri salon, man, ngo nakibwira yakibeshyeho kuri iki cyane, kereka basi, urumva? Wamubwira, man, ko ngenda ni mubyara wawe, man. Oya man, kereka ahubwo mubwiye yuko wowe nk'umukozi nazanye uyu munsi. Njyewe, man, ngo ndikajya wamureze, wirengagije, man, ko, man, ariko binyabagirwa vuba bya danger. None se mbibanze nkubwire, reka njyewe wirengagije, man, se ejo bundi nyinjiriye, man, ugeze uravuze ati ntabwo mbana nawe, uba ghetto wenyine, man. Umva se manze nkubwire, ibyo bintu nta nubwo, man, waranyanginze ngo tubane, kwishyura inzu ghetto birakunaniye, ngo nze ndakwemerera, none ibyo ni ibiki, man? Wapi, man, umva se, reka nirangize utu tubona ibi ngibi, reka mpite nanika akaboro, mpite nagiye no mu nzu, man. Umva se, njyewe mfite n'ibindi imyenda, reka mpite nayijyana, man. Siki se, reka nigire mu cyumba, man, cyane ukizane nyine mu cyumba se. Njye nawe umva se, nta kintu kimujyana, man. Iki se, Rekurire, man. Mwana, ni ururimi mwana, ni umunwa wari ubivuze, ntabwo ari njye. Aya, man, icika, Man, man. mwana pfusha, man, usayidire. Ngaho basi reka ngo karaga akantu, noneho ujye kuba nk'utubyeri hariya haruguru kwa cya kidamu, noneho reka njyewe n'umugore wanjye twigire. Nyine nawe ukakuzanye. It was at this moment he Ariko wajya unabona umuntu w'umuki wabaye, man, iki ni ikivuga naje, man. Ndaje nkwereka akantu sujuna ikindi gihe guhana. Umva se, reka ndangize nyine twa tubonye twa tuzadukomeza n'ejo zuruzuye, man. Umva se, reka aka kantu mushyire ku mugozi. Wanakoze akazi, man. Ahubwo reka ngo wakimu, umva, ahubwo gira ako kantu tukamu tugafite cash. Oya, reka ngushyire kuri phone nari. Uragahita ukanyereza se? Ndahita Umva se. nkohereza. Nta ribi, umva se, njye nta ribi, reka ubwo wakintu ujye usirima. Cyane, man. Ufite agakingirizo se wakireze? Kahise mwana, ahubwo Ariko wakira. ugikoma. Kuri twa tugoro twawe wakira. Ndahira. Icyo. Ufite udukingirizo hariya hirya wakireze? Genda ahubwo nyaruka. Reka ngira aka kantu. Eh. Njye ngira noneho nkunyuguze mwanike tatwinda tunkomezanyeze, man, mu nzu ndagize akamaka. Ndari umusaza. Leta gukomoka cya nanjye ndacyemera cya sasiya na wakira, ariko nyine cyambwiye, man, cyagishije kutubyera, ariko nyine njye ugicakaza muri ako kantu nyine njye. Hahiye koko. Ugize ngo Urekera. Nta kintu uzi ko kiriya cyana ngo tutasiyana cyatuma umuntu umwana ava mu bye. Man, ariko bro, ibi bintu washyize kuri boro, man. Ugize ngo Nyina nacyo, man, ni utwo, man, mwayangije, man. Wowe mwaye ngo yambure, man. Ubwo nayibona kino kizinga ba. Nzi umukobwa ari mu mihango, man. Yari mu mihango umukobwa. Hapi, man, ntabwo yari arimo. Aya, man, reba iki kizinga, man. Mwana, ni kwa kundi nyine wiyaranje nk'umugabo. Uradapyesuye? Wandegera. Ugize ngo Reka njye kwanika aka kantu. None ndaje mu kaboko twe tuba mpita nikomereza, man. Ugize ngo What? Jesus is Lord. Hey! Ntari wasi, man, nanjye nakohereje, man. Kanira mwana. Reka muzane utwo tuntu, man. Dutomoka. Twajya mu nzu se nka tugukomera y'umwana. Umva se. Man. Man, ndabona turimo akintu we. Man, ariko mbona nanadutsinze wa kintu. Umva se. Akasesi sawa se, man. Umva. Ariko ugifite amarangi. Dushyizeho Imana ikajya inama n'ibiteka. Aka ni Utagata, utagata. Ariko dore mo n'utundi wakintu. Dore none harimo na ayikoni wakireza. Kwa cyumba hari ibyo kijagaraye. Ndaje ngikore. Ubundi kimeze se man? Nta bindi, ndaje ngikore. Kandi nyiragicaraye. Nyiragitari bari. Mbanaga. Aha nampamagaye mwana. Araguhamagaye se? Cyangwa se man? Reka njye gushaka utuntu two kunywa haruguru man. Ndabona amasaha. Reka njye gushaka utuntu two kunywa. Amasaha icyaka mu kigaragara. Hey, yes baby. Ko nahageze se? Sawa. Hahiye koko. Ugize ngo iki? Ugize ngo iki? Urasa neza byataye. Kurusha se? Wambaye neza, urasa neza. Ay, ntibimukumbuye. Ugize ngo Ntibimukumbuye. Ugize ngo iki? Chérie. Nawe. Ntabwo nari nzi ko uza kukubona. Sha baby. Nanjye rwari urukumbuzi rwinshi tu. Sinzi. Tukese. Ahangaha niho nimukiye muri iyi bisi. Kumbi. Ntabwo ameze nk'ahandi twabana mbere. Ya. Ugize ngo iki? What? What? Jesus is Lord! Hey! Mwakiriza gake se? Amazi wapi? Reka nkuzane agafata karanje niko katwohereza. Yakabuze. Nakasize he? Ni wowe? What? Jesus is Lord! Hey! Nta kibazo. Baby. Showana nayo ngukumbuye. Rekeraho ibyo bintu. Kurikiraho uzagize yurayimara. Ndamwibuza. Akamaro aka ngaka. Ngaka ngakora kano. Urakoze cyane. Baby. Cheers. Yeah. Aka nako kaba karyoshye. Se ubundi wanyweye ugakeka? Njye ntabwo nywa inzoga. Ah, warananiye n'ubundi. Yarananiye. Ntabwo nywa inzoga. Ariko buriya nta nicyo kaba gatwara. Oya. Njye ntabwo nywa inzoga. Hahiye koko. Ugize ngo What? What? Jesus is Lord! Hey! Baby. Chérie. Baby. Ariko tukagira kuri Ntabwo aha ngaha batwaye. Birumvikana nibyo. Naho hari mashini, tukaba tureba utuntu tw'udufilimi. Oya, hano hantu hari n'akayaga keza, hameze neza. Mu cyumba ntabwo atari ngombwa. Baby, wamubariye. Oya. Si nubwo uri kumva ko hano hantu ari heza. Yego, ni heza, ariko Na cyane kurenza mu cyumba. Baby, reka. Ndabyanze. Wapi. Twigumire hano neza. Baby, chérie. Waretse tukajya mu cyumba se? Oya. Ariko hano hantu ari heza. Ni heza, yego, ndabyemera, ni heza. Tukajya mu cyumba. Oya. Baby, uzi? Baby, maze hari n'akantu guteguriye. Hano hantu kuri ni heza. Hari n'akayaga kandi mu cyumba haba hafungiranye. Baby, ariko nta kibazo hari naho. Oya. Akayaga karahari kuko naho harapanda aratera. Nshaka ko tugumana. Hano niho heza. Hameze neza. Sha baby, babara. Baby, wambabare tukajya mu cyumba. Oya. Sha basi, ndakwinga wagurutse. Hahiye koko. Ugize ngo Nta kibazo. Akatwana gakenera bibaye Ugize ngo ngombwa. Ariko ubu ntabwo What? What? Jesus is Lord! Hey!